ubuvugizi dukora bwose bugomba kuba bushingiye ku kwiyubahirizwa by'uburenganzira bwa muntu. Kubera ko muri AMI tugira uburyo dukoresha approche zacu zose buriya zubakiye ku burenganzira bwa muntu. Rero mu buzima busanzwe yaba politiki cyangwa se imibereho y'abaturage cyangwa se iterambere ryabo, usanga hari ibintu bigenda bishobora kubangamira uburenganzira bwa muntu. Kubera ko mu mikorere ya muntu hari igihe buri wese aba yishakira ibimwungura, ashobora kuba ngiye kuba ku muhanda kugira ngo imodoka yanjye igitambuka, cyangwa se ari abaturage muri ako gace bavuga batereka kuba ku muhanda kugira ngo tujye dutambuka twemye, ariko ukaba wasanga hari ahantu uri buze kubangamira, ushobora kubangamira umurima w'umuturage, cyangwa se ukanabangamira n'ibikorwa bindi remezo, cyangwa se ukanabangamira n'ibidukikije. Kuko le plaidoyer qui est basé sur les droits humains, si vous avez les droits humains, ahubwo tunareba n'ibimukikije. Mujya mwumva hari abo bajya bimura mu bishanga bigatera induru. Hari amategeko abigenga, hari n'amabwiriza aba hari, abantu bose bakagombye kuba bazi, kuko niri n'esansenyo rero, sibyo? Ngira ngo niko mubivuga mu mategeko yanyu. Duhuriye aha ngaha rero ngo dukore iki? Fabien, niba nibuka neza, ntabwo nari nitabiriye, ariko hari ihuriro mwigeze kugira na none, haba aha ngaha ndetse n'igihindamuyaga, murimo musesengura ngo murebe ibibazo mufite bibangamiye abaturage cyane cyane mu karere ka Huye. Noneho turebe ibyo dushobora kuba twafatamo kugira ngo tubikorere ubuvugizi. Dufite uburyo bwinshi cyane dukoresha, haba community squad, haba kujya kureba abafite ibibazo kugira ngo tuganire nabo, dukore ubushakashatsi, hanyuma tubitangarize abafite ibisubizo. Uyu munsi rero turifuza ko mwaganira uburyo bw'imikoranire muri forum. Turakorana gute kugira ngo ibyo bibazo Liwoha yabonye, ibyo bibazo Rwamureke yabonye, ibyo bibazo CDGP yabonye, cyangwa se Zaneva again, kuko twese duhorana n'abaturage umunsi ku munsi. Ese ibyo bibazo tubona bishobora kuba biri muri ako gace bidakemutse bishobora kugera mu kandi, ese turafatanya gute? Hari ibyo ushobora kuba wowe wakemura ako kanya, ushobora kujya kwa gitifu w'akagari, cyangwa se ukajya kwa gitifu w'umurenge, cyangwa se ukareba n'izindi nzego ziri aho ngaho zishobora kuba zavuganira umuntu bigakorwa. Ariko hari aho usanga abantu bari buze guhuza imbaraga. Nibyo twagira ngo muze kuza kumuganire, Charlotte araza kudufasha ko yabiteguye, tubanze twongere twiyibutse, hanyuma Fabien niba nibuka neza n'iminsi ibiri n'ejo tuzagaruka. Yego. Noneho turebe uburyo tugiye gufatanya kugira ngo ubushobozi cyangwa se ubumenyi abantu bagiye bafite butandukanye tubuhurize hamwe, tuvugire wa muturage, kuko turahangaha kubera umuturage. Excuse. Na Jaffu buri yagombye kuba ari ahangaha kugira ngo ahagararire ayo maONG yose, ariko anahagararire cyane cyane inzego z'ibanze. Sinzi niba bonne gouvernance, numvise harabayeho changement. Ntabarino, kuko nawe yakagombye kuba ari hano kugira ngo dukorane. Nabonye iyo twege strategi zacu muri AMI, tuba twifuza gukorana n'inzego zose kugira ngo tutazitana ba mwana. Niba hari ikibazo wabonye ukamubwira uti iki kibazo kimeze gutya na gutya, twafatanya gute kugishakira igisubizo? Ubushize sinzi niba mwaraganiriye kuri noza kuri plaidoyer dialectique ku rwego rwa gatatu mwayiganiriyeho. En fait ntabwo twagakwiriye kuba tujya gukora ubuvugizi dusakuza, twagombye kuvuga gukora ubuvugizi dutanga n'ibisubizo. Ubona ikibazo gihari ugapropose igisubizo, kuko hari ibisubizo byinshi cyane. Ariko nibura twege tukaba tuvuga ngo hari igisubizo dushobora kuba twabonye gishobora kuba cyakemura cya kibazo.
mukajyana namo nugomba gukora gutanga icyo gisubizo twabonye ari bwo buryo bwiza abanyamahanga bajya babona ko dushobora kuba dutinya cyane sinzi niba mwarabonye wenda nk'abakongomani uko bakemura ibibazo niba buriya buryo ari efficace bakabyuka mu gitondo ngo umuntu usiko ntago tuyishaka barangiza bagahita bajya mu muhanda ntibatekereza ko hari n'abantu bashobora kuba bapfa kuko buriya niyo hapfa umuntu umwe kubera ikibazo hari n'ikibazo kidashobora kuba cyanakemuka monusco sinzi niba izira manifestation zizayikura muri Congo ariko hari ubundi buryo bashobora kuba bakoresha bakagaragaza intege nkeya za monusco monusco kandi badateje akavuye ku buryo hari ubuzima bw'abantu bashobora kuba bwahagendera abanyamahanga bo batekereza ko umwe n'ubwo gukora ubuvugizi ukoresheje izo mbaraga zishobora kuba zatuma abantu bapfa ariko bwiza ariko twebwe plaidoyer dialectique no kuvuga ngo no kujyana namo n'abagomba gutanga ibyo bisubizo kuko tugira amahirwe yo kuba dufite leta itega amatwi kandi ikeneye n'abantu bayibwira burya shoferi iyo atwaye imodoka hakagira umuntu yisharuriye inyuma ntagashobora kubimenya biba bisaba ko hari abantu bari hanze bamubwira ati nyamara imodoka yawe irasharuye cyangwa se wenda ipine yatobotse cyangwa se ntago irimo icana ibinyoteri neza ushobora guteza impanuka niyo mpamvu tuba twifuza rero ko twakorana tugakorana neza n'inzego zose kandi hari wenda sinzi niba Charlotte aza kuza kubitubwira hari ibyo twakita ubutegetsi buba bugiye buriho cyangwa se ubushobozi hari abafata ibyemezo tuba tubona ariko hari n'abafata ibyemezo tutazi sibyo hari abafata ibyemezo tutaba tuzi cyane cyane abagenariza agenda politiki ntabwo mubamenya ntabwo twabamenya ariko turagira ngo twikanguremo twebwe ubundi bushobozi dufite bwo kubasha gutanga ibitekerezo kuko se a partir ya opinion twatanze babandi ya pouvoir twakita kiri kashe ibasha kubibona hari n'ikibazo gishobora kuba cyavuka nk'ahantu ntago bibujijwe ko mushobora kugikoraho en débat ouvert abantu bakakiganiraho ariko batanga n'ama alternative comme solution sibyo babandi bafite le pouvoir caché kuko ari le pouvoir tuba tubona babandi les décideurs politiques bo baba babibona ariko hari igihe badashobora nabo kuba bafite imbaraga kuko burya le pouvoir caché sinzi niba mbivuga mukabyumva hari nk'imyanzuro imwe n'imwe ishobora kuba yafatwa ariko ku buryo mwe mutashobora kumenya ahantu yafatiwe ariko ikaza gusohokera wenda muri ministeri runaka nimubizi imyanzuro runaka ikaza gusohokera muri ministeri runaka kuko ibintu byose ntago bifatwaho umwanzuro na ministre ya pouvoir qui est caché itegura ibintu hanyuma ikazabipresenta kuko hari inama tutashobora kuba twajyamo ariko nibura iyo hari ibyo byagiye ku mugaragaro hari abantu babibona hari igihe twari turi muri twari turi muri konsili turimo twibaza ngo uburyo abantu batwara abantu donc uburyo polisi itwara abantu kuko twari twamaze kubona ko umuntu akimara gufatwa ntago ari umunyabyaha arakekwaho icyaha so kumufata ukamupfunyikiramo hahandi munsi ni ukumutesha agaciro icyo gihe twari turimo tureba les droits humains wari umunsi mpuzamahanga wo kuzirikana uburenganzira bwa muntu ariko tuza kugakomoza ako kantu tugakoramo tweet yagiye igera muri polisi badesida ko ahantu hose nta n'ukwezi kwashize kuko uwatanze feedback yavuze ko umupolisi utwara umuntu muri ubwo buryo ahonyora uburenganzira bw'umuturage bidakwiriye ko ahubwo wanamubona yabigaragaza mu gihe kitarenze nk'ukwezi amamodoka yaramaze kuboneka yo gutwara abantu ngira ngo nimuzajya mubona hari aho batwaye muri pandagari mujye mushobora mufite uburenganzira bwo guhagarika polisi mwaba ati no aba bantu uburenganzira bwabo ntabwo bwubahirijwe tia droit yagutwara iki se ariko ubimubwiye hari icyo bibuye bimubwiye kuko nawe afite ibwirizwa
wenda shaka kugira ngo nta wundi buryo mfite bwo kugumutwara ariko ntaga ari byo guhura iteka bagombye kugenda babivaho gahoro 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 hari bibazo bijya bibaho muri za gereza kuko buryo ahantu hari abantu ibibazo ntago bishobora kubura ese dukorana gute hari bibazo ushobora kuba bamenya ese mukorana gute na procureur ese twebwe ibyo dushobora kuba twamenye hari ibyo ushobora kutamenya wenda batakwifunguriye to tugira amahirwe yo kujya muri gereza hari giye muri counseling hari nk'umuturage ushobora kugigeza ikibazo afite ushobora kuba kiri hanze cyangwa se kiri à l'intérieur cyo giha abantu bagahita bahana amakuru bakareba uburyo uburenganzira bw'umuturage nabwo gubahirizwa ntago rero ndambatindira turashimira mwese uburyo mwitabiriye n'abandi bashobora kuba bari mu nzira ami rero ikomeje izakomeza gufatanya namwe ishyigikire ubuvugizi mukora aho mugeze Fabien dufite komite iyi forum ngira komite Oui, d'afin de comité, non, vous gossez à votre forum. Oui, non, vous avez dit que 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 vous abantu bakaba bajya muri hakabamo wenda bahagarariye izo komite ariko akaba ari ma organisation yibanda cyane wenda ku mibereho myiza iterambere ry'ubukungu imiyoborere myiza sibyo none abantu bakaba ari ni nabandi bakwafa ku buryo ubuvugizi bwakozwe muri Rwamureke bwakozwe muri CDGP bwakozwe nabandi zaba rici cyangwa se izindi organisation tubuhuriza hamwe abantu bakajya bari reporting aho ngaho hari n'igihe aho ushobora gutangira ubuvugizi ukakunanira ariko ukabukeneye andi maboko niyo mpamvu twa twifuza ko abantu bagakwire kuba bahuza bahuza imbaraga ni nubwo yo rero nicyo tubasaba cyane si cyo gusa ofeti ni mikoranire ariko ushobora kuba wateguye amahugurwa ashobora kugirira abandi akamaro yabongerera ubumenyi ni byiza ko natwe wadutumira RCS ishobora kuba ifite wenda icyo yifuza ko twayifasha bagorora abantu bageramo wenda mu giturage cyangwa se iwabo baba bakeneye abantu babakorera suivi kugira ngo barebe niba koko wa muntu koko yaragororotse kuko ntabwo bakishimira kohereza umuntu nanone uzakongera kwanduza kuko sosiyete iba yabakuyemo kugira ngo bajye kugororwa iyo bamaze kugororwa rero baba bakwiriye kugaruka muri sosiyete ari bazima baza gufatanya n'abantu ntago ari kongera kugaruka nk'ibirayi biza kuboza ibindi noneho tukaba twagenda dufatanya gutyo noneho no kumenyana rero nayo ni amahirwe ni ukuvuga iyi forum nidufashe kumenyana nidufashe kungurana ubumenyi noneho ni nadufashe noneho gukora ubuvugizi tuvugira wa muturage kuko twe turi ijwi rya rubanda kuko organisation yose yivutse igomba kuba ari ijwi rya rubanda ushobora kutabavugira ariko ukabere kuko bavuga ukanabayobora naho bazajya kubivuga ndabashimiye rero mu izina rya coordinateur wantumye ndetse no mu izina ryanjye bwite mbifuriza kuza kugira ihugurwa ryiza ndetse n'ibiganiro byiza gimuraza kunyihanganira ndaza kuza kugenda nibishobokera ejo nshobora kugaruka cyangwa se coordinateur wabwe akahibera kugira ngo turebe ubwo buryo twamaze kumvikanaho bw'imikoranire ndetse wenda nibindi tuba twatekereza byafasha iyi forum kugira ngo igere ku ntego zanyu ndabashimiye mugire umunsi mwiza.